Mama. Nata. Iba mama. Nata no. Mama yapfuye. Mama wigenda. Urumva dukeneye sanduku, dukeneye. Njyewe mu bintu bikenewe nitanze 500. Numva buri ikiri bugende kiza ndagikemura ariko urumva serike niyo yabaye ikibazo nanjye nta kibazo nyishyizeho ubwo n'ibindi bizanye mu ndabikora ku ruhare rwanjye urumva nakitanga nka kazi ebyiri zafana Ko umuntu udashaka kugenda usize twajyanye n'ubundi. Kivuze ngo iki? Bivuze byinshi ushaka nsubiremo ikintu. Waje turangira kumamagara reka niba wanze ko tujyana akazi n'isoko yaje turangije. Umva shonda jane ko n'umugabo wanje twari. Abashunda utamenera urugi. Abashunda janye kujyana n'umugabo wanjye ngo mukiri ariko yanze kunyara ngo nambaye mini. Kanse. None se umuntu nata kutuzanya abantu barabona bimeze gute? Cyo nicyo kibazo ufite. Mbarata Eri na Ivan. Nanjye. Nawe iki niwe mvugishije izina ryenda riyobe uri kuri nyibutsa. Mbarata ibyo tubireke sina ngombwa. Impamvu mbazanye hano ku ruhande. Mbazanye hambabaye ufite agahinda ku mutima wanjye. Shaka no kubaregera. Bruno. Kabura tangiye usu ugiye kubigira ibintu birebire. Bruno buretse. Mu burwayi bwa mama. Bruno niwe muntu wa mbere utarambaye hafi. Ku buryo Senata. Buretse. Ku buryo ari uko mama yaryaga, ari imiti ya mama, ari nta kintu na kimwe. Even no kuba yaza mu rugo ngaje kureba ukuntu mama ameze. Mu burwayi bwe niba urugero mama yararwaye umwaka, yaba yarahaje kabiri gusa. Yego. Kabiri utabeshye. Uretse gato. Icyo ni kimwe. Sundugamije iki? No buretse basukubahane sibyo. Ushaka kuzamura kamere yanjye. Reka kubahane. Uretse gato nsoza. Ntago wagize igitekerezo cyo kubazana hano ngiye wabazanye. Ko narimba bafite n'ibintu ushaka kubabwira. Nkabande ku buryo umbwira nyine gutyo. Inshuti zanjye nk'abagabo bagenzi bawe. Ikirenze ibyo. Twagiye mu rugo kwa Bruno umugore waradusuzugura. Bruno tumwaka ubufasha abufite kuko afite urugo rwishoboye. Si ukuvuga ngo arakene. Yanze kuvuza mama. Ndibuka mama yagiyeyo arembye ameze nabi. Ikintu cyabaye reka mbibabwire. Sibyo muri abantu babagabo. Kuko turi hano nyine. Muri abantu babagabo. Urumva? Umugore we mama yamwatse amazi agezeyo ananiwe. Ameze naba asigaranye imbaraga. Umugore yamuzaniye amazi mu gikombe cyavuyemo mayonnaise. Uyareba. Ihangane so guca mu ijambo. Ihangane so guca mu ijambo. Ugiye kuvuga ibintu byakobaje byo mu muryango ntago hazayivamo. Reka turebe
igikorwa nyamukuru cyatangije. uravuze uyu niwe musaza wawe? Yego. So nyine biriya byose byabaga so n'uyu nguyu wavugaga? Niwe nakubwiraga. amvugaho ikizi. Okay, komeza ntacyo. Ngiye nkurikije uko numvaga yivuga rese myiyumvisha ko ari musaza we, niyo mpamvu nabimubaza, ariko icyo nanimvuze ntabwo twajya gusubira ku mabifu yaba ari hagati mu muryango, ntabwo ari ngombwa cyane, ahubwo icyo numva cyakagombye kuba kituraje ishinga ni igikorwa nyamukuru cyatuzanye, sibyo? Ahubwo ubu twakabaye turi kuganira ku cyo tugomba gukora nonaha kugira ngo imihango igende neza. Icyo nicyo cyambere. Yego. Hanyuma ibyo bindi wenda byo tubazo kwa turi muri muryango eri wenda singuciye mu ijambo ariko ntago ngewe okay najyaga ngo kuvuga Eric yaravuze oya ntago ndasoza ndabona umuntu yaze guhana umwanya anjye najyaga mwumva no mu burwayi bwa mama uyu nguyu nari mpari naho twari tugeze n'icyari kibabaje nabikubwe ko nari maze kubona ibipapuro nje nsanga yitabye Imana bivuze ngo namubaye hafi ngewe yavugaga ushaka kuba utaramenye ariko namubaye hafi gusa uburyo numvaga umwana w'umukobwa avuga iri twese tugira abashiki bacu sibyo ejo umubyeyi nibwo butunzi tuba dufite iyo amubwira gutya niba umubyeyi ashobora kugira ikibazo ari we mama wanyu ntumwiteho ngo kubera umugore rega burya ntago ushobora kuba warashatse mbere yanjye ariko hari nk'icyitekerezo naguha niba uri umugabo mu rugo umugore akagusuzugurira mama wawe ntago uri umugabo sibyo kandi ikindi burira mu byajyanye agahinda sakajyanye se ese ni buri umuhungu we akaba atagikina gukina ngo kibone nge nago ndi kukujudginga nago ndi perfect ariko nge nirukanse muri bya bintu byura mu mama ndabizi nge nako mama wanyu nge ndi mukuru reka tukemura ikibazo kitureba ubu ngubu boss bihangane suko kubahuka no guca mu ijambo ariko two kujya muri byinshi sibyo Natasha ibyo nibyo ndi munsi ntabwo ari byakakanya rwose rero abantu bose yabura guhungira ese ubugabo bwe buki uri kurenzaho ikintu ariko nyuma y'aha ngaha nituva hano hantu ariko reka hashaka kuvuga ikindi kintu ariko ni byiza ibyo nibyo twazareba nyuma okay tubanze dukemura iby'uyu munsi nibyo byabyiza ndabyumva sibyo nta nubwo nshaka gukomeza ariko ibintu Eric avuze uretse gato ni mu mubaza umugore we noneho waje ku kiriyo cya nyirabukwe mu mubaze ngo umugore we ari hehe waje ku kiriyo cya ubuse mama yaramwangaga ntawaje se dore ko yaje anambaye ya neglige nyine oya kwambara byo nta kibazo nese madamu ntabwo mwazanye ariko nyine Rato we nkuko nahoze mbivuga uri umuntu w'umugabo nabizi uri n'umuntu mukuru yego biragaragara nubwo Natasha ari kwigiza nkana yego tuba dukeneye kubaho nk'abagabo sibyo ariko nanone ntabwo kuba umugabo ari ukuyoboza igitugu mu rugo wawe subize bisaba guca bugufi kwinginga no kuganira cyane cyane abagore arabizi neza ko umugore wanjye adashobotse ari umuntu nashyira mu mugozi ngo ngwino kuba nawe mubwiye nazi ntabwo se ari iryanjye ntabwo yaje akose ubwo se uwo mugore ko kupfusha nese umugore utagutabara bakushije mama wawe anyway reka tubyoroshye none se uwo mugore koko nkuko yabivuze ngo yaraje mu rugo reka twe kujya mu by'imiryango y'abandi sibyo ndagushimira mbaye hafi waruse uwitwa ngo tuvindimo ikindi muganire ariko ibyo kuvuga ngo umugabo ntago wagaragaje ubugabo ntago ubugabo rwose ariko bufite ubwana kandi ntago nkubahutse mbabare ntago nkubahutse ariko ubugabo si ubwo bwana oya reka n'indeshyo biva warakoze boss yes mufashe rega ibyo se byawe reka mbereke mbere gushaka kugira ngo twihutishe ibintu two gutinda kandi n'abantu bakomeza kutubura nabwo birabikira ikibazo kandi ari tuduhagarariye ngende gushaka kugira ngo tworoganize ibintu urumva dukeneye sanduku dukeneye ngewe mu bintu bikenewe nitanze 500 numva buri muntu yakagiye atanga ikintu afite ariko reka nitange 500 hanyuma yaherewe ubundi ni icyo ahanini nacyo gikenewe kugira ngo tuzana none tube twagize ibyago tuza turyane hano tudaye mutuvuga mu bintu nge n'ubundi style
ntabwo najya kuvuga ngo ndafashe iki it's a must kuko nari naremeye kujyaho ntanga miliyoni 20 kuvuza umuntu so rero ikiri bugende kiza ndagikemura ariko urumva serikali niyo yabaye ikibazo nanjye nta kibazo nyishyizeho ubwo n'ibindi biza nyuma ndabikora Imana ibaho umugisha kandi bisubiza ariko ni ukwihangana kandi nyine igihe buri muntu wese agira igihe cye dushobora no kuba turi hano kumva n'undi agize ikibazo sibyo mbifurije ariko no mari bundi ukuntu tuba dukwiriye kubana ni gutya aho ufashe umuntu kumva yuko ibindi bikenewe n'iki bisigaye nanjye ku ruhare rwanjye ngiye ku ruhare rwanjye tumva nakitanga nka kazi ebyiri za fanta kazi ebyiri za fanta nta kibazo nabyo kabisa kese ebyiri muratanga icyo afite wasanga ariko ahagaze kandi ikindi nta kibazo ujya ugira kose watuje ikese ebyiri za fanta wasobanutse kabanza akasoza kuvuga urumva nari nyafite kuri telefone oya ntacyo hari nandi bitana yababihereyeho bakaba bakira nyine bari hariya nta kibazo yafata andi werekana gushyira kuri telefone kuri nimero yawe oya ntacyo turabikora ntacyo bitwaye ntacyo bitwaye n'ibindi biza gukenerwa turabikora ntugire ikibazo wibitindaho wimurakarira ikibazo cyari rahita arakara kandi ariko muzige gukundana sibyo gusa n'ikimba ntamweretse nk'umuntu uri kumukunda reka dusanga abandi ariko gukomeza kujya ku ruhande sibyo kandi murakoze cyane ndetse ubu wagira courage n'ibihumbo narimo angana n'ubundi ariko abantu bazapfa nako twese tuzapfa niko rugendo yego nyine tuzapfa ariko buriya hari ugupfa ushinyaguriwe no gupfa hari n'ababyifuza jeri n'ubundi umuntu abazapfa ugupfa nyine ukagenda neza ariko udashinyaguriwe nicyo ushinyagurirwa nicyo kibi uzi gushinyagurwa n'ubundi wari ufite kandi yo gupfa numva bitandukaniye agashyira burya iyo umuntu apfuye ntabwo aba agiye ahubwo aba aruhutse ibibazo by'isi niyo mpamvu ngewe nta muntu ujya ndirira wapfuye kuko mbona aruhutse iby'isi uruhutse se amafaranga by'ubu baba baraguhaye muri ino si ibibazo byose birimo ni amafaranga gusa ibyo dutunze nibyo natugize burya umuntu wapfuye ntukamuririra ahubwo uti imana wakoze ko wamujyanye wamuruhuye iby'isi ahubwo yaruhutse abizi nibyo umuntu yakabaye avuga si byo sawa se buriya kuri ngewe iyo umuntu apfuye aba aruhutse biterwa n'uruhutse uwo ari we hari ukuruhuka byibuze uruhutse wamugane kubona uruhutse abizi uruhutse si byo mubwira umuntu aba aruhutse uruhutse abizi hari n'abari kuruhuka byose ni kimwe birangana aho ukomeza wihangane ndi kumwe nawe soshere kuko igihe twari tuvuga ubundi uri kumwe nanjye ko ntacyo ndetse ndi kumwe nawe she kumwe nawe Brielle ari kumwe nawe twese turi kumwe nawe mu gahinda sibyo turi kumwe kandi komeza wihangane mama yagiye aheza kugira iyo so wagezeho kugira ngo mbe turi kumwe kirakunye nashaka kukijyamo nawe wakimbujije mwabibonye basi wabonye ko nagize n'uwo mutima wo kuba naza gufatana nawe mu gahinda basi sheri benambira musore sibyo kuba nshobora kuba nakurakaje ahubwo se wambare nkagusaba ikintu kimwe wambabariye ku munsi w'ejo tugiye gushyingura mama tukazajyana akushiri ubanza wanyumvishe nabi nakubwiye ngo ntago nje nakwanga kwifata nawe mu gahinda ahubwo nuko winshiraho kondisiyo njya kwambara ugenda uhindura imyambaro nagira iki ngo gutya na gutya ejo nzajyana nawe ariko kuri kondisiyo izo ebyiri nta kibazo ariko aho kugira ngo abantu dusebere mu bantu ntacyo ariko nawe nabikubwiye reka nuko wowe utumva
kwijyana ufite umugore ntacyo kwijyana ku kiriyo ufite umugore ushaka nezi okay ya mbere nuko uzanyemera nkambara ibyo nshaka nakubwira iki iya kabiri yo none ariyo simusiga icyo kintu cyumve sinzi ukuntu uri bugikoreho ndashaka ari joro mbere yuko bucya ngo tujye gushyingura ndashaka gukora akazi kanzanye muri uru rugo ukunyumva ndashaka yuko ugakora neza nabyo kwimyoza ndashaka unkorere neza pakandi numvishije mazi mu gihe narahaga ejo ntabwo nzajyana nawe biriya nujyana abonye uri kwimyoza uri kwiganyira kiriya gikorwa ntabwo bagikora bimyoza cyane igikorwa ugomba gufiringa na mugenzi wawe mba nikugwatiriza se wanshatse kugira ngo ujye unkorera ibyo nshaka asosheri nta no gushaka kwihanganira ngo mama babanza mukure mu nzu mama iki gikorwa nawe ujye na mama erega kirazira byanditse ko kizira ibyo byanditse he mbona usobanura ahantu byanditse ayo niyo mahame ya buri munyarwanda wese nabyo Kuba bimeze biteze aryoshye okay none tugiye kugira gute tugiye gutamira icyarimwe kugira ngo kurundi kugwa amakuru wagira ngo numwe ndi kugaburira yeah that's why I have to take care of you nyine mama wawe ure uko byagenda kose abatureba ebaze rero namusezeranyije ko kwita warangiza ngo kwicisha inzara nagende ifite n'ibinyama nshaka kuzira oya inyama wiretse wiretse niso yifite gusa inyama ndazirya mu kanya ya nyama ni nini pe amba umuntu yemeje akazi okay Hi. Have a seat, icara. Aho wicaye. What do you mean kuva ryari? na David Inde. Muraziranye se? Yevaye nyine Kandi umuvuze mu izina Natasha. ndi kukubaza icyo ari cyo kuri wowe kare kimwicaranye Abari gushaka baza kwicara nta kibazo kirimo. kwicara ni ikibazo se kare kiri hano Wait. wowe ku cyuhari cyangwa negekana ngomba kuba ndi Eva Wait. So, nese ibindi bintu ndi kubona hano. Wakwicaye ko nyine waruje. Wahita rwicare. bansubize ibibazo ndikubaza Ikibazo ukeneye kumenya ni cyiza. Kandi wamwivugiye ko Natasha nyine ninde kuri wowe ahubwo nakakubaje iki kibazo kubera iki uri kumamagara mu izina kandi nta uramuzi wowe. Tene nyine mu nsobanuro ukuntu muziranye. ni muri umuntu wa mugore wa brother nakubwiraga bafindimo Oh. Sorry, yeah, now no we can talk. Ngambaza ikibazo wambazaga. kiki seriya Ari nkuko ndorese abantu ese ntabwo umuntu agira inshuti cyangwa ntabwo umuntu agira abantu ibyo gusa ya ngira ngo wenda nyine iki ubwo agaciro ngira ngo niwe muhungu kwa muri kumwe. ni girlfriend wawe No?
utunguwe se ntabwo ndi girlfriend wawe kuva ryari ariko warasanze turi ku meza wakwicaye tukabanza tugasoza kurya then ibindi bigakurikira nyuma okay urabona nshonje no nta nubwo navugaga wowe ariko hama kuva ryari nari girlfriend wawe That's a good question. How was it covered your real goal? Ano? hama se wowe ngewe ikintu uratinyuka nta soni gute tinyuka iki mu nzu wubatse nta soni nta wowe gwiki ngo atinyuka mwicara aha mbwire Wait. wongere kunkoraho Okay, basi. wongere kunkoraho Ariko no, not this time. Nta soni wowe. Listen. iva ndekura mbabarira ndekura Listen. Numva iki numva iki numva iki ko njye ntabwo ndi girlfriend wawe Listen. kuva ryari nari girlfriend wawe kuva ryari nsobanurira kuva ryari nari girlfriend wawe Listen. Banzu nyubi wabantu kanyumva. Bite se? Ni byiza amakuru. Zimeze neza? Meze neza. Wowe umeze gute? Ndaho biri aho ngaho. Mama ari hehe ko namubuze kuri fone? Ahangaha buracyari mu gitondo nibwo buri gucya ashobora kuba akiryana. Ni sangahe? Ni saa moya za mu gitondo. Wowe suri? Bite se umeze gute amakuru y'umwana? Umwana ameze neza nta kibazo. Nashaka kumbwirira mama nabyuka. Umumbwire yuko wa murumuna wa mabukwe yaje hano. Yaje yiriwe abo bita sinyiryama sinyisinzira umugore yanze kumvira mu rugo. Umbabarira umumbwire ndashaka kamwirukana. So mama aramwirukana gute batari kumwe? Ahubwo wowe muri kumwe ni wowe ushobora kumwirukana bigashoboka. Njyewe turi kumwe sari ijambo nyijya muri uru rugo. Noneho umugabo nasigaye nsuzugura. Umugabo asigaye nsuzugura n'uwo nguwo nawe akanshishamo inshyi rimwe na rimwe mbese ngiye kuzasara pe nta amahoro nyijya mu rugo rwanjye. Harabizwe urugo rwanjye rwari rutekanye akahura mukecuru apfiriye n'ibintu byose byapfiriye. Si. Reba. Okay. Ntabwo nshaka ibintu by'intambara hano ngewe. Sibyo? Ntabwo nzi ibibazo mufitanye nawe ukindi kamanze musobanurire. Kuba musanze hano cyangwa kuba musanze turi gusangira ntabwo bisobanuye ikindi kintu cyose gutekereza. Ariko nanone ngende umuntu wigenga. Yenda umuntu wigenga ugomba no kwifatira imyanzuro ntabwo umuntu agomba kumbwira icyo ari cyo. Ntese ubu nuzanuka ukazanuka. Nsigaye nkubwira wowe kanazunguza umutwe imbere yawe. ndeka Nyine nsigaye nkubwira wowe kanzunguza. kuva ryari ntari girlfriend wawe Ahubwo se kuva ryari ubihiruka ryari saho. oya ni Listen. kuva wandika bitumu n'uko nsigaye bituma apana wanjye. uko bitandwamba Ntabwo kuyi. Ndakura wowe nyongere kunkora. Natashitse ibi byose na please koreka. Nasubundi bari girlfriend ko kiri kumwihakana. Listen. Ivanyine nshaka kumva ikintu kuva ryari nari girlfriend. Uratuma mvuga cyangwa gutuma mvuga? Uratuma mvuga cyangwa gutuma mvuga? Ibyo ubona hano ntago ariko bimeze ariko ntago ngiye nanone nkene rusaku yanjye. Hano nanone n'abantu, hano nanone hejuru n'abandi. Uri kunyumva neza? So please mbabarira usohoke, we're gonna talk next time. Sohoke. Yeah, of course. Sohoke Eva. Yeah. Uravuze sohoke. Kubera ko this is a disrespect. Nisubu ngene uko niyo waba utari girlfriend wanjye, niyo nabane boyfriend. Wowe waza ukagenda kwitura hejuru umuntu. You have to call me man, nge nabo. Please go. Okay. Nanjye don't step in my house. Oh my god. Okay. Ndi busohoke. Thank you. Nyongere kunkoraho. Thank you. Umva nkubwire nawe wandaye we.
wandetse ko nakubuje Mwongere. wambuje kuko wowe nanjye n'umuntu sawa nabyumvishije Okay. reka njye mvuga ibyo mvuga nisohokera uvuga wowe ntabwo birangiriye hano nsuko nkawe guseka ndire genda kubona muri kumpini ya filime kuki ushaka kunzana mu bintu byawe ndabizi njyewe kuki utambwiye ko ufite girlfriend uwuhese guterera nyita indaya ashaka kunkubita nawe ukambwira ngo niceceke ngo ibiki n'ibiki so nyine numvaga uburyo bwiza bwo gukemura ikibazo cyangwa se kugira ngo usubize ari uguseka gusa ivandire njye kutara umujinya wanjye narwana na kara gakobwa urabizi sister we ibintu bakoze ibintu byose bakoze ntabwo ubizi I don't know mbizi gute se ngewe nabizi ko muzi ibintu by'umugore wa brother urabizi none uri kumva muri umuntu twaba duhuza gute ngewe nakubwiye ngewe nibwo mumenye ndamuzi mu buzima busanzwe ariko sinarinzi yuko mufitanye ibyo ase bintu wabwishwe mupfana niba mukundana ko n'ubundi nta kiberega ntabwo nkundana nawe wibimisha wambwije ukuri ntabwo umuntu nkunda n'abamusohoye kuri ahubwo se nakubaza kuki umusohoye ngiye nkaguma hano mbwira impamvu ibiryo biri bukonje oya uretse ibiryo mbwira impamvu kuki asohotse ngiye nkaguma hano muziranye gute amastori abakobwa rwose murasetsa none washaka kumukurikira se Nata uko bitangiye noneho bangenze gutya ko noneho bazanyica jya uzambwiza ukuri niba ufite umuntu sinzagaruke hano niga nta birenze ngiye ndi so n'undi noneho undi se ugaruka hano kuko nyine nta muntu ufite ndetse ko hansanze bikaba ibibazo nkuko nawe wahasanga undi muntu njye nta bibazo nagira okay gusa njye nawe turakundana I know ntabwo dukundana nyine that's why nanjye turi kumwe right ariko nanone ngewe cyangwa bond ifite hagati yanjye nawe iruta kuba njye nawe twaba dukundana uri kunyumva neza ariko mwari kuganira mukabikemura mukiyunga that's a girl nyine niko abakobwa bamera kuko ubonye amaze kugenda nyine ngiriye iyo nama right wama okay muguhamagarire no please wambare se basi tugakomeza uretse tukabireka iby'ibiryo ntabwo numva ndi murimo urumva ibintu bibereye ahangaha bari baciyemo kabiri urumva ibiryo urumva icyo kintu gikenewe so ibiryo ntabwo kibikeneye nta ribi umuntu ashaka kujya ntabyo gikeneye niho gahunda zose zangije mbese ndumva ntabwo mama ari bumwirukane wowe wamwirukana kuko muri kumwe namwirukana kandi mubwira ko nta jambo nyijya mu rugo urumva namwirukana gute ko nizeye ko wenda antari uri bumunyirukanire wenda yanamuhabura cyangwa habura umugabo wanjye akamwirukana sinyiryama muri uru rugo ni amahoro nyibona okay ndaza kumubwira nabyuka turicarana mbimubwire mfasha uze kumubwirira pe ndebe ko muri ino minsi uno mugore yamvira mu rugo ndamubwira nabyuka kandi so wari umeze ute kandi meze neza ndabona ukeye shasigaye witaho neza meze neza n'ibyo bibazo mfite meze neza biri aho ngaho ntabwo meze neza cyane biraza gukemuka nkunda ukuntu umereza murari uri kundema agatima pamela we narabimubwiye arishima cyane uriya mwana niba baramubyaye hehe mubwiye ni umugore yaje arankubita ati ese bagukubita da mba birakundana nshuti yanjye sisi nta kidashoboka rero mvu no mugore namvira mu rugo nzaruhuka mama ndamubwira birashoboka sawa sheri umunsi mwiza rero babaye ugire ibihe byiza twese hamwe
wowe wose kuko utansubiza ko wihuse tukuri kwimyoza icyo kibazo shaka imbabazi ndetse ntuzabaye iki umva ndagushyigikiye mana yanjye ndagushyigikiye iranjajwa ngo ni Natasha umva sinzabona isudutsa tuno tuguru twayo ngo ngije hano ndagushyigikiye mana yanjye we ubu ndeba mfite umujinya ndumva ngiye mana we ufite umujinya mfite umujinya mwinshi mana yanjye ntuzanire utuzi umujinya ibanza ugabanya ko kendeka nawe mfatanya n'ibibazo nifitiye nese byagenze bite ko numva uri kuvuga ngo biki n'ibiki byagenze bite sinakubwiye Eva sinamukubwiye yo mu diaspora ufite inoti ese ko mbona warakaye kandi umenyereye ko ari njyewe ubwira ngo ndi mubi ngo mba narakaye wowe n'iki cyagutekwamo ndeka nimfatanya n'ibibazo nifite ndakwiyama mwuzaniye amazi kugira ngo ubanze umbwire sitari wambabariye ukareka kunsaza nawe mbabara winsaza basi mbabara wumva ibintu ushaka kukubwira warabona ibyamazi ari byo byihutirwa muri aka kanya nese ko mbona wowe wasaze mu mutwe numvaga nakuzana utuzi ukabanza ugatuza umujinya wawe ibaze ko nifashe nkagenda ngo ngiye kureba yangigira umuhungu wirirwa umbwira ngo genda ngo ujye ngo kuranga amafaranga ngo ibiki n'ibiki ngiye ngo ndifashe ngo ngiye kugenda nageze nkasanga uri umukobwa akabanza akamumisha ndinji bebe bimeze gute kuki uje utambwiye ngo byagenze gute ngo byagiye najya kubona nawe nasohotsemo Natasha yanjajwa nirirwa mvuganira yanjajwa nirirwa nukirwa hejuru mana yanjye anyiture gutwara uriya mukobwa ni inda uriya mukobwa ajyanaga w'abantu sinzi impamvu ukomeza ushudikana nawe mukomeza mukururana muganira mukanahura kandi uriya mudesipora ntabwo ukeneye kumuhomba akundi uriya mudesipora ajya amafaranga menshi cyane ibya bindi byawe ibyo byayiva sinshaka no kubyumva ntushaka gutandukana nawe irangigira ngo ni Natasha nakubwiye ngo simushaka n'undi munsi hano ibintu byari nahoraga nkubwira ngo mubabariye ngo gira gutya man sinshaka no kuzamubona yicaye muri iyi nzu ubwo nahizamo nanjye nazi ntabwo mubwire ngo Natasha nakumvishije nahizamo nanjye nzasohoka ngende kwifata nta soni nubona ko noneho ngubu wajya wavuga kwifata nta soni nyuma y'ibintu byose nyuma yo kuza nkirirwa ntukana n'umuvandimwe wanjye nkirirwa ngira bigenda gutya mana we wowe ni kuri kubibona noneho wowe ni kuri kubona ko nakugiraga inama nkayoberwa impamvu iva yifata akaza atambwiye nta soni akaza atambwiye uyawirira mbabwira nyine tuza nase turaganira n'urwira nshaka kubyumva ni gute iva nawe mutima wanjye wose gute ndumva bindenze ndumva nshaka kwirukanka we tuza ndaza kurwana ko nawe ntukicire umwana kuki Natasha yabikoze kubera iki yabikoreye iki koko uratuza wewe sibyo urabizi ko nawe ukunda kuri tuza naza kukurebera uko bimeze ariko ndaza kurwanira Jesse manshagana nawe uri kwirizariza none se kubera iki Natasha yabikoze uzi Natasha bigutunga kuba ari inda ko yakujana umugabo none se basi kukiva we yabikoze ariko nanone nsubiye ku ruhande uribuka ukimara kuza kuba ko yivaje nakubwiye sinakubwiye ufata utwene twawe ugenda ubeyo si wabyanze iyo usanga rero Natasha ari umusore mu nzu none se yaduhaye inkwano ese urifuza ko nzajya gutwita none yibaze niyo njya kubana nawe bimeze gutya se Natasha ari kugeza gute kandi uri mu rugo none se ubu Natasha yaje kubera ko nagiye cyangwa ntari uhari nyine bari basanzwe baziranye wimbwira gutyo sibyo Natasha ntabwo yari kugeza kandi uhari ikindi kandi tuza uwo ifa turaza gushaka ukuntu yagaruka sibyo ako nawe biguhereza isomo uburyo ushake basi surize ubu utazajya ufata utwenda twawe ujya kubayo none hazagira n'imbwa y'umuhungu uzongera no kumbwira ubugambo buretse izambona none uzaguma nka mpaka ryari uzaguma nka nkurere mpaka ryari njye nkugaburire
nizere ko bikwigishije isomo nubona nugira imana ibakagaruka mu buzima bwawe uzafata imyenda ugende kubitewe n'ukwezi mpaka asubiyeyo mbabarira nawe kanigenda genda agace utagwaho ngaho barakubwiye ariko ubu yisanga uriyo wakabaye ari kurira gute ntuganifata imyenda ugende ujya kuba umuhungu ukanguka kandi bisabiye ubwoga mu mutwe kandi ntabwo nanjye nshaka ko umwana utipe afite amafaranga wenda yajyana n'umukobwa akamuvana mu rugo reka nkubaze kuva kuwa mbere kugeza ku cyumweru uzajya uhora uzumbwira amagambo amwe gusa ubu ndabizi nicyo ugiye kumbwira mfite stress mfite umutwe mbwira nyine umutima mubi wawe ndabizi ndakwinginze urohereza mu Rwanda tuje kujya sibyo ntacyo mbwira da ko bagomba kuki buryo ngo kugira umutima mubi wawe ijambo ubundi Bruno ndi umugore wawe na akaruhuko n'ubundi ngira mbwira se ngutubwire umugore wangu wagira umutima mubi umva rero gusa waba ufite umutima mwiza ukanga ngo umva rero ntabwo wambwira ati sheri ari ikintu kizo bitewe na stress mfite ntabwo nemeye kukwita sheri umva nkubwire wabuze iki se ku kintu gizi ko kigutera stress ari amafaranga umva nkubwire ndashaka kugenda wicaza uriya mushiki wawe Natasha urumva Natasha ave ku mugabo wa Pamela uri kumva Shaiza ni drama zawe ave nko ku mugabo wa Pamela nakubwiye nta drama nshaka sinshaka kujya nawe mugabo cyangwa n'ubise undi muntu nawe ninde uvuze ave ku mugabo wa Pamela ninde nyine uvuze ngo ubwire sister we ave ku mugabo wa Pamela Natasha hari undi sister we nzi si Natasha Natasha uri yuzu uranga ayo Natasha uvuga hari undi Natasha ugira kango kuri kurota Roga singa kubwira ibintu ndiseriye gutangira ubisane mu brag aho kandi kurota sura uri kuna ndi mu bintu nashaka kunzimbukira usumije hasi ngende imbwa cyangwa ndigisiga Kayo nkubwire niba ari ibyo ushaka kujyamo wabuze aho uhera kugira ngo nyagishe Natasha urimo uramuharabika umushyiraho isura mbi kugira ngo atazaza muri uru rugo cyo cyenda kiguhakaniye Famille yawe narayibabariye sinshaka kujya mu bintu byanyu ngiye nkwamagaje nkashaka kujya kubwire Natasha ariko umugabo wa Pamela ibyo byo kumwango ndi gushaka kwabo si nabyo nshaka pe Keza Natasha niba ari ibyo ngibyo byawe utangiye kumushyiraho dosiye ngo nongere mwange mushyiraho dosiye ngo kwicira nkashaka amadosiye nakoze kubera hejuru yawe kugeza aho mama wanjye apfa nikosa nakoze n'ubu nazibabarira ntabwo noneho uzaza umwe nange mushiki wanjye ku bintu by'ubugoryi nk'ubwo urimo uravuga icyo cyo ukimenye si gishoboka kuko mu buzima bwanjye mu myaka yose nabanye na Natasha kugeza na n'ubu nta na nimero y'umuhungu ashobora gutunga muri telefone ye Natasha aracyari isugi icyo kindi cyumve nta icyo kintu gishobora kubaho cyari isugi ku myaka ye naba harya buri kwezi agenda ukamusuzumisha ngo yakari isugi buri kwezi ndinda kujya kumusuzumishiriza icyo bigaragara wowe ureba umuntu ukahita kari isugi appearance ndabizi ko ariyo na n'ubu rero appearance ye bigaragaza babizi ko yasora mutesting nzajye testing ngo ameze nkawe ukuntu witwara kandi Natasha na rimwe muri avugana nabi ahora ciye isugi urisomera ku maso gusa urwango ufite rutuma wanga famille yanjye sindahuye nakubwiye ngo ntago nshaka kujya muri izo drama za famille yawe ntabwo famille narayibabariye rero urabonda sinoga ibyo uvuga nibishoboka ntago nshaka kuganira kandi ndaguhakaniye so ngewe mwiyamagarira muvugisha muhamagara umubaza iki ushaka kumutera stress nakubwiye sinshaka kujya muri famille niyo mpamvu ndikubwiye nongere kugutuma mvuga nabi nawe uri gutuma mvuga nabi kuki mubwira ikintu ukacyanga kuki musaba ikintu ukacyanga nakubwiye ko kuri famille yanjye uzayivaho ukajya niba narayivuye se gatangira wari umuvuga kuri famille njyewe wari umuvugaho njye mvuze kuri Natasha ko bigenze bite ariko numvishe izo case ze n'umugabo bari gushwana n'umugabo ubundi n'umugabo watwaye cyangwa n'umugabo wa mukuru wa murumuna wanje Pamela ko ataza amabenye imibwirire Koko karame turi hano meze utese meze neza biri kugenda nta kibazo watetse se yego ndatetse watetse se ntetse umuceri umwana yariye se yego yariye
uretse hagati ibyo bintu hari ikintu ushaka ko tuganira. Ibintu tugiye kuganira uzambarize tuzabigonganire. Urumva nari mubwiye ngo ntuzigere utekereza na rimwe gufungura umuntu bita Natasha muri iyi nzu. Nzaramuka mbonye yinjiye hano cyangwa se nkaza ngasanga yinjiye muri iyi nzu. Njye nawe tuzahita tubipfa. Uzambabarire ntuzangerageze, uzambabarire koko ndakwinginze. Waramuvugira Pamela imyaka afite ntago abashije kwivugira. Ubwo urumva izo story azakazibwira umugabo wanjye njema. Ikindi kandi ubundi uwo mugabo uvuga shingiranye na Pamela mvuga ko wenda amutwaye amuvanye mu rugo cyangwa n'umusore n'udusore tumwe twirwa dukatakata muri quartier yawe yahuye natwo. Ibyo se birakureba.